Rekira kwibimbyo si moto y'umuriro wicayo. Indi. Umva rwose muyoboze. Nge sinabana na papa runo muri inzu. Nange sinakiyanganira kubana na maruno n'uyu mutima wabafite uzo mushiya no gushukura. Cyo cikawo warutwe. Uko gasa namabinga maze. Yesu we. Imani kubabari. Yakuze nisurije wagabo mwese mwaje muri aka kagoroba k'ababyeyi. Ninjangwa twicaranye. Nge ndinjangwa akayunguye. Genda kawengwa. Hey, muri kiraho. Papa runo akubwira ngo ushobora kwihangana n'umuntu w'umugabo kwere. Ubwo biri muri uyu mudugudu. Sinongere kugira umuntu n'umwe numva avuga. Rata marase nyibwirira. Umuntu ngo wibye wawe yasagata. Muyobo. Urebye hari nijo. Ako kajura nako icyo gisambo. Yari akagabo karekare kananutse gafite ubuguru burebure yane kakanyoni kitwa kamuzinzi kaba mu gishanga karoba imihovu n'iminyorogo ko kagabo kakabigikara cyane nk'iyo shati wambaye none ko gafite ibisatsi bijagara y'ukuntu bitari ku murongo kagaragara ko karakajura cyangwa se icyo gisamba ikindi cy'umwereko nakabona ntakarebye neza kari gafite ubwanwa noneho uzamuye hejuru bwinshi hasi akaba gukiye ubwanwa umeze nk'ubw'abahinde uwo muje n'uko yari ameze muri mu byigaho rwose n'ubushishozi kandi n'umukwe mpaka televiziyo yanjye agomba kuyizana arayizana da ndakurasa ureba he kuryo nkanurira gutyo warabye ku ruhande ntundebe urareba iki urareba iki ari wowe ikomeze inama akomeze ibiki hamwe hanyuma ndakira ngo ducishe ibintu mu buryo nshaka kumenya hari sangahe None se bwari nka saa 5 z'ijoro. Yesu murashidikanya ku masaha. Ibyo birakureba ariko wowe. Tugufashe. Uwo mfashe nyine ngufatana amavi wowe uramfashe wowe. Bakabaho kugira ngo tungane ibitekerezo. Ndabeshye mwabagabo. Nuko mukaze muje kwirangira na nande. Unganira na nande wowe. Urunganira na nande. Tugira amasaha. Yegerane. Madam tugendana. Hari nijoro. Ako wari gushyigikira igisambo. Oya. Na Rwanda ndiho. Ako mwaye mama damase kwibisha televiziyo ukaza kudutesha umwanya ubona dufite umwanya wo gutana. Ariko ngiye muvuga ngo niyibishije televiziyo gute? Hano hari igisambo kiranagaragara. Ama parishoke nkayo bavuze mu Buhinde. Sha arayizana yongero ni. Reka ntawe berwa umwibye aho berwa hamuhisha. Aha mushyize. Uyo mpamvu. Tuba tugomba kurebera hamwe tukabicara. Yego. Yego. Aya masaha ikatu oya katubivgaho ako wowe uri mama damase n'ubundi kandi nge bahaye ijambo ufatanye ufatanye nande mu rugo afuko ni ko ni nduri kugwisha nge ndi kuvuga ariko mama damase ariko nge bahaye mama damase kibazo kimwe nge ndi kwibaza na kibazo baza kwiba damase ni yararize cyanago yarize dufatanye iperereza nese damase ni umunyerondo damase ni yararyamye ari konka ari mu ibere rya nyina uramenye kandi umwe ukure mu kanwa gute bakiba abantu oya buretse cyangenda papa damase n'uje ugatuza cyaca damase afite imyaka ingahe afite amezi 8 amezi 8 none abana b'amezi 8 babona na madaimon shen ndabe urafata umwana wanjye ndamase no wameza umunani wange ndamica ariko akanyuraze papa runo oya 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 papa runo wowe hano uri kuburanira nde uri kuburanira igisambo cyangwa uri kwiburanira uri kuburanira abantu za televiziyo nta ari gukanga maze umwiba nasukusha wambura wambuza kuvuga ngewe umwiba nasukusha none tukavuga ndo nasukusha ndumutwara sibo ngewe muyobaza kamara watowe hehe nande nabagamo nari umutwara si wari mutse rero ngaho jerika mbanze nibarize paparu paparu nuko avuga ngo ni mutwara sibo kandi wajya ngo ni mutwara maguti y'abagore bose mu ntumbu tugu amba wivanga ibaza n'ibindi eritavuze uri ku kibazo cy'umujura sibyo se mbamwe maze rwo muyobozi nuko ejo nakakayobera kwa manase wihaye imana umukozi w'Imana isumba byose Imana ifuha Imana izahora abantu bicumuro bya base mpaka kugize kuruza cy'akarindwi iyo yimeze kabera kwa gacaye nibyo ngiye kugucakira amabyara yari kuyaturiza sasangiye kwivuga ibigo iki se wigize kazungu hano kazungu kwa kazungu ni ndugiye bose burari kandi kugiye ntukanganye na kazungu ngende mu rokore ndakumva vuga nyine sha kwibariza pafarundo navuga pafarundo ndakumva cyaje dura saa 9 z'ijoro wari ugiye nabi ndumva umunyerondo w'umwuga no munyerondo ngaho yari ninjoro wari ugiye wambaye ikadi ariko ni ibintu twagatinzemo twafashe umwanzuro twakabitinzemo kuko televiziyo irahenze dufata umwanzuro cyo gusaba ngo gikubite ibihumbi 500 umugabo wanjye yari yagujije mu kimina urabitekerezaho tebire bite siyeba neza nashakamo indirimbo z'imana ngafashwa ndajya kuryama nkabanza ngasenga mvuga ni imana ushimwe nyari ubwana nyangara gatamukorokotire mushenzi wa numa akanunkora televiziyo yanjye ndamasena ari kurira ibitente mama runo nawe mukobwa waje nyuma muze hano
mwegeza mwebwe tubuyobozi bureba ndagira ngo mwihuta ducunguze uburyo umwete none se muko amakuru yawe ko nakuze mu babyeyi bo muri uno mudugudu nkaba nakuze mu rubyiruko uri nge waturutse uri umushyitsi sano turi mu bati uri umushyitsi wande wari yanjuje ntabwo ndiyanduza ko nakwiyanduza birenze guhura nawe Kivino none ubyagenze bite uraza mu mudugudu wanje ukamara mije ntazo umazemo warangiza ngo nakwiyanduza ngo kurenze gura nanjye he byoro uyu mukobwa w'umunyandika he kuwa kuba muzima uba muzima ho cyoze kimoni kiye he tumukwandika so muzi bisa kujya dukinde muri inama hano tukicira ku zuba nawe ni wihagije ngo kongera ba ako mana yanjye kwanza uje sano uti narinje kwibariza ibyaye n'umugore wanjye papa no subira mu nama fafa Nese neza meza neza ibiki? Ugahara rusenga kuno. Umba muko, nawe bo mukuri kibya ndaza kubyigaho nyuma. Hanyuma mumarume. Azibazo kandi twese. Sibyo. Turashaka gukemura ikibazo kiri mu mudugudu wanyu. Sibyo. Bose utumize neza nta kibazo biri buteze. Ku itariki 15 z'ukwakenda papa runo yaraye mu rugo. Hari ubwo ari katanga. Ndakeka hari kuwa kane. Ntabwo mbyibuka neza nuko hari abantu benshi se mura ibintu uri bumbwire ndabigira ibanga ukemura ibintu mu nzira nziza se nindi kugira bafite umutekano yari afite umutekano muyobozi ujye kukubwira ibintu ariko bibe hagati yanjye nawe rwose ubikemure neza nk'umuyobozi mama runo wowe mama makuru ni ibanga ari hagati yanjye nawe wigira ikibazo Umuyobozi rero ngiye kubikubwira ariko nibimbaninga ntangaru ntayo weha amakuru ubuyobozi urakugenera ishimwe ukwiriye mu muhane neza mbese ubyishyiraho nk'aho ari wowe mwifatiye kubitubangura ntibingaruke rwose rwose we mbwira ngiye kuwa gatanu sangahe kuwa gatanu saa cyenda 15 z'ukwa cyenda saa cyenda nijoro hari akabeho twari turyamye n'umugabo wanjye. Ngo tumaze gusenga ndabyibuka nawe nari mari. Ase nawe ni ndukusanya. Nakubwiye ngo jya mu nama. Ibindi turaza kubivuganya. We hari ugukeneye wahanga. Urabona gutanga ukwe ukagenda nta mugore ku ruhande wambaye umukenyero we byagushye. Ubu ni ubukwe wajemo. Ari uko nakubwiye. Akagoroba k'ababyeyi se ngende amagara umuntu nawe ukaza kubyivangamo. Ndaje mu tuzu ubuyobozi bugakora akazi kabo. Papa Runodori afite amakosa menshi agira gukunda ibintu nka biyoroji ntagiye ahahira umugore we umugore we yaragiye neza atenga amazi ikibazo si to turi ko ndashaka ngo tujye mu kibazo cya televiziyo ntagiye umugore we nyakubyara upfuye we umugore yageze kuba kwe yishwe neza nzamuka ngiye nagiye nzamuka uretse muyobozi utore bitagiye no kukunanira kuyobora uretse ryawe uretse nzahita n'umuturage kujya mu menye ko kano kagoro batara ko kuza gukiniramo Ni Petra, tu zapetrol. Ele gamuje mu kugisha ukuri.
Nu, Nu, care coze se iuza nu ca ieșire o angem murugo nana mi vom debute gunzgo chiar de tera noi arunem cum e obubga bgaue. Ara garura televizia mara manicia ca ia nejandi cu vaga magam. Nu nu mahungu ania de masere mi sa mazari curia buze curia vite inte cu televizia. Mi hore. Na we. Mumuziri cani. Mahungu ania. Eu am ajuns la televizor în Italia. Atâta, mă bag în ce? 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 Mă Hari umuntu yemeye icyaha sembabazi ababarirwa kwemera icyaha ntibikuraho igihano cyangwa kuri bwishyure televiziyo y'abandi ishuri mu gihe ukekwa atabona ibimenyetso kandi bihari televiziyo ndemera yewe nubwo ntazi wayibye yishyure by'umwe cyangwa ubundi wemeye ko ari we wayibye yego warambonye wabyivugiye umuntu utunze televiziyo yomba agira kamera wamenye gute ko ari iromba ugashyose cyubwirwe kanishwe none nabwenge nsanzwe ngira ishura mena mu ishuri televiziyo bagukomeye
ndabona wikivuna wikivuna ndagwa mama runjo byose mama runjo sefta mama ndamaseri njye bitegereza neza ntago najya nura muso akunda kubwira uransonge njye wandi